kubitinoza ikote rya hasi ubundi keretse keretse niba uvuga uti wenda mesure disciplinaire zafatwa ku Rwanda rwa pere igahana abantu na kubijyana n'amategeko ariko ntabyo muri umupira mu Rwanda nta tegeko na rimwe reshise uretse n'uretse rya santi muzanye nta tegeko riha no mutoza ashaka ngo oye ntabwo ngo gukubita ibi bibaho utamukozeho kireke wamukozeho harawo sitaba buri munsi nta match na june birangira bitabaye kireke wamukoze kumuvugisha niyo mpamva muharuje uyu muvugisha nta muto kireke wakubisa umutoza nibwo agwara kimikino myinshi naho nta kugira amagambo umutoza bagenda basunika nahe ubizi se nyine bibaho bariza ngo ni normal bibaho rwose ko ari nabakinyi bashaka gukubita abatoza bakabafata ngo tugiye kurebera Ferwafa Ferwafa ni yego abasifuzi nabo hari giye bakabya ariko nagarikeste kudakaza nta mutoza kubwira amagambo umutoza ntabwo ari byiza mpamvu bamuharuje amajeste ubwa yarahanwe amajeste yahise yahanwe nande ninde wundi wari ariko watubwiye ninde wundi uzihanwe kw'ibyo ngibyo nawe uje ugira inyurabwenge tore dukuze umureke kuko yabigeze kuri apera meze nka reyo kuri nayo okay nta kibazo ibi bintu wowe se watubwiye urabona ari bisanzwe tubifate nkaho yatubwire uti hari igihano iki ngiki cyanditse bana n'amategeko hari n'umutsibizo biyaniwe ubuse niwe mutoza wa mbere uba bibikoze uko bigenda ejo bundi mu Bwongereza umukinyi yakoze yakoze kumusifuza cyane bamuhagaritse imikino hanyuma hanyuma umusifuza Marco Silva umusifuzi wo kumusifuza Marco Silva utaramukozeho yagenze bite Marco Silva umusifuzi dukuri bamatsinda yahanwe dukuze nge nawe dufana mane tubwize abantu kuri match ya Fulham United itsinda Fulham uwitwa Marco Silva kumuhe karate y'umutuku ni amagambo gusa ntiyamukoze yego nyine oya yamukoze Marco Silva wamukoze ari mitro agaritswe ndi match yo mu Bwongereza bagwa igihano cy'akabiri bagongera undi mukino umuko nubimeze rero dukomeza kubishyigikira ntabwo ubyikije no ngoma yaruje azakubita umukino namukubita bazamuhana rese wangura ubishyigikira namukubita namukubita bazamuhana umuntu amagana se bireme kandi ibi bintu ariko ibi bintu bisa ko byabaye ku indi kipe umva ntiyese giza ko ari kipe indi tari ni nkuko kwa pe ushwa no mutoza match nawe rokomeza bishye tubona abasifuzi nta match afi yazo ntago juri ishobora gushya bino bintu bitabaye ko batoza bashwana n'abasifuzi ntago june yasha bitabaye no mu Rwanda tuzishye intoza n'ingiri imbere giye kuza ntago byaba batoza batabwiye nabo basifuze ese duko mwatangiye mu bya by'iminota tugasangira arengana w'amapuza arabaye turaze kumenya kuri rukuhe muri bibi tujye no kuzindi match igihe cyo mvuga n'ikimo umusifuzi umutoza yakankamiye umusifuzi umusifuzi ni wujija ko amukankamene n'abakamuharusha ubwiye amagambo aramutse wari ukankamene ni katriye mu ntagari soro wowe yakwera wese wowe yabwira wese iya jone nayo yayisabiwe na n'abakariye iya jone yande ya mbere oya yatumye ku reporti yese niwe muhamagaye ni katriye marbitre kandi iregera murebaga soro yari imbere yiwe reka batangire manifestanyire iyi video tangira iyi video uzikintu kigaragara ko bino bintu urana yakubise umupira ageze imbere ya bande tushe kuko yaraturutse nemera yatangiye kwiyambara none byo kankamera musifuzi rwose ya habwa Jamardine yagihabwa na Pere ku myitwarire iyo bwayo ni ikibazo oya wumvuga si Jamardine wumvuga si Jamardine nyuma y'ikarita y'umutuku ahawe nemera ko ubuyobozi bwa Pere bwavuga ngo wenda kubaha ibirango by'ikipe n'ibiki byose kubifatwa gukubita hasi gutya akenshi nzi ko batabitorera niko mbizi mu ikipe ya Pere Football Club kubera brand yabo ariko umuntu bita Ben Musa amagambo yabwiye Katri Marubitre basinzi nimba ari kuba bavuze ngo tujere umukino bititwe ko dutanze ruje byiri kubasifuzi ariko Ben Musa yaga twabyemera ibyo ngibyo uvuga nabyemera nakomera ko Ben Musa ari wona ruje ariko ikintu ntemera naranabona mu mateka y'umupira w'amaguru wetse Jesus ukizanye uyu munsi none se wabituye urugero kuri yo mupira warebye match nyinshi watubwiye ubu ngubu tugiye numuko atangiye uvuga ngo wabitubwiye oya bivuge nacyo bivugira hanga bivuge wabisachinde se n'ese wabutarabibona muribuka ko apari y'ibi biko byabaye gutya byaje kurangira
bano bato no mutoza agiye kuvuga ibindi bimitangaza makuru biherekeje bino n'ubwo umubwire ngagomba guhanwa ngo kugenda vanga ngo abasifuzi ngo no wakane ngo na niyo wa mbere subuza abasifuzi ubwire bavuze abasifuzi se ubwire bavuze abasifuzi za tujye kuzindi match za televiziyo abatoza bavuze abasifuzi bose bino se zayatangira na ushyigikiye imitwarire mibi abasifuzi ni batanga raporo bakavuga ngo abo batoza baradututse muri raporo y'umusifuzi siho bareberara komisiyo nihishingira nibarega muri raporo y'umusifuzi bakavuga bati twarahohotewe twaratutswe twagize gute komite ya discipline yakwicara ikabahana niba koko bararengereye ariko ibyo gukankamira nabyo gushyuha byo ntago babihanira gushyira kuri macye kwe aho iminota 5 yagiye iva bamwe bavuga ngo ibishyuje iminota 2 3 ni nagahinda kuko bari bahakivuye n'abantu bagiye bashya bamara gushya babete bateriza gutsinda nubwo batangiye bavuga ngo ntibishyuhije ntibageze gutse ubwo nabo mwabeshye ko gasigi abagabo nibo bahiye nababeshye bamugaje ko gasigi miliyoni nababeshye none se wasobanute duko nk'umunyamakuru ni gute utangira ukavuga ngo bishyuhije iminota 5 batarishyuhije iminota 5 ni izihe intention y'ubufi ngo niki ubugamije ahubwo niki ugamije utangira kubeshya abantu ngo wewe nuko namesha ahubwo nuri kubeshya wewe nuri kubeshya ubuga ngo bishyuhije iminota 3 gutsinda oya se ine gatatu se yimbonye audio ya gatatu se wamugaje Aguze gasoje aho. Ari baguze. Yirikandi kukubira. Oya wiyote mara ndakubira ndakunda kubije ikintu cy'isubiza. Dukuze wigenda. Dukuze isakwe. Oya na peri, aperi gasoje. Ari kanga. Ingiyo yo ni wini ya peri ariko. Iyo hino yo ni wini ya peri. Yaguzwe miliyoni 2 n'ibihumbi 400. Gasagisa ari kubera Oya dukuze nuko agiye Apele gutsinda yari kubera imwe n'ibice Dukuze genda ashaka ngo usubire usubize abantu ikintu kimwe gusa kiroroshye Oya duko nyine subize abantu ikintu kimwe nk'umunyamakuru yuvuze ngo bishyuje iminota 5 bitarabaye tujye kuri kugira ngo kere polemic ubugamije ariko ari ibyo byarangiye nawe bitinda yari kurumva niho byaturutse icyo twemeranya match yagombaga gutangira saa 9 n'igice kuko hari habereye indi match ariko icyo twemeranya uburangare bwa Apele yirangayo niba ari nacyo yazize yarizize icyo iyo sije nitwayirangije nitubyemeranyaho kuko uko dubisanzwe practice isanzwe match ikibuga cyabereho match ikibuga cyabereho match iyindi itangira saa 9 n'igice ibyo ntago dukwiye kubitinda ahubwo tujyane ariko none uko bitamusobanuye icyo byari byo hano ni one hose na pere agomba gutsinda tujyane muhanga reka tujye kuri match z'imuhanga tujye kuri match ya ariko igatsindi ya mbere ahandi no gutsinda none se nibande batuguze tunoreje komo na ruwo dufite nibande bari batuguze tutasubije icyo kintu ubwo twabyihoreye eh ntacyo gusaba ni 5 ya polemique no kugira ngo neze no kugira ngo neze polemique ariko iyi match bashubijwe habayeho na gacha sawashyiraho match y'imuhanga bro harakandi gacha gatatu kuko urumva bashyizeho 5 ariko match yarangiye ku yabaye nka 99 okay ako nibisanzwe kwa kuri minota iba yataka nibisanzwe ibyo rero dushimira abafatanya ikorwa bacu tubona tutwavuze cyane mu kanya biradusaba kwimenamo ka Carlsberg gakonje niko kashobora umuntu Carlsberg nizo ga mbere ku isi yengetse ni ya mbere kanikurikira nubwo ari butari kuyirangura muri guhomba kuko abakira ni bamara kumenya aho ziherereye niho bazimukira mwebwe mubabure ariko nta nimpamvu yo kubabura namwe murangure Carlsberg nimero yabo ni muhangaye